Ni ihame ko iyo umusore abonye uri kumwirukaho cyane waramwimariyemo, atangira kukwiryaho, nawe si ukwiruka, amaguru ukayabangira ingata umukurikira. Uko umwirukaho arushaho kuguhunga, uko umwirukaho arushaho kuguhunga. Rero warangiza ukibaza uti: "Se Imana yanjye, ni iki nakora kugira ngo ndeke kuba nakwimariramo umusore dukundana, ariko singire amarangamutima arenze urugero atuma ari njye ushyiramo imbaraga nyinshi?" Urashaka kubimenya? Ndakeka igisubizo ari yego. Uko bisanzwe, muri kumwe nanjye Diane, mvuga ku bijyanye n'imibanire, ubukungu ndetse no kwiyitaho. Rero mwamikazi, ikintu cya mbere cyabigufashamo ni uko wafata akanya ukicara ukitekerezaho, ukareba impamvu ugira amarangamutima menshi. Urugero, ushobora kwibaza uti: "Se ni ukubera uyu musore afite uburanga mbona buhebuje? Ni uko aje mu buzima bwanjye mu gihe nari"